imibare igaragazwa n'ikigo National Center for Biotechnology Information gikorera muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika kigaragaza ko byibura mu ngo miliyoni zisaga eshatu zifite umwana umwe ufite ikibazo giturutse ku burozi buturuka ku marangi asize mu mazu. Byibura ibihumbi magana atanu by'abana bari mu kigero cy'imyaka itandatu bafite urugero ruri hejuru rw'ubu burozi mu maraso yabo. Iki kigo gikomeza kigaragaza ko umwana umwe ufite ikibazo cy'ubu burozi byibura akenera amadolari angana n'ibihumbi bitanu magana atandatu mu gushaka ubuvuzi ndetse no mu myigire ye, bitewe n'uko aba yaragizweho ingaruka n'uburozi buturuka ku marangi ateye mu mazu. Ese ubu burozi buturuka kuki? Nk'uko bigaragara ku nkuta z'ibigo birebera hafi bijyanye n'ubuzima, bigaragaza ko mu ntangiriro z'ikinyejana cya 19 mu bwubatsi hatangiye gukoreshwa amarangi afitemo uruvange rw'icyo bita LED. Kuva iki gihe ku masoko y'ubwubatsi ku isi hose hagaragayeho aya marangi yafatwaga nk'icyitegererezo mu kuramba. Iri rangi rishya ryaturutse ku kuvangwa kwa LED chemical n'amarangi yari asanzwe akoreshwa. Uru ruvangitiranye rwa LED n'amarangi yari asanzwe akoreshwa byabyaye icyo bita LED based paint mu ndimi z'amahanga. Munyemere muri iki cyegeranyo tuze gukoresha ijambo LED ko ryakabaye kubera ko tutabashe kubona ijambo rihinganye naryo mu rurimi rw'ikinyarwanda. Irangi rivanze na LED ryari rizwiho kuramba, kudapfa kwangizwa n'izuba n'ubuhehere, ndetse rikaba ryaratumaga habaho ukugaragara neza kw'ahantu hasizwe iri rangi. Kuri mwe mwabashije gukurikirana icyegeranyo cyacu giheruka cyo mu rurimi rw'icyongereza, mwabashije kumva byinshi birebana n'aya marangi. Mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda na 78 Leta Zunze Ubumwe za Amerika zahagaritse ibikorwa byose byo gukora irangi rifitemo LED. Ibi byatewe n'uko hari hamaze kugaragara indwara zitewe naryo. Turibanda ku bushakashatsi bw'Abanyamerika, ariko ibi ntibivuze ko ikibazo cy'iri rangi ari icy'Abanyamerika gusa, ahubwo ni ikibazo kiri rusange. Ni ikibazo cy'ibihugu byose byo kuri uyu mubumbe. Gusa Amerika niyo ifite ubushakashatsi bwisumbuyeho, bitewe n'uko ari kimwe mu bihugu byafashe ya mbere mu guca ubwoko bw'amarangi. Kugira ngo mwumve neza uburyo iki kibazo ari rusange, n'uko ibihugu tuzi ko bigaburira isi mu bikoresho bikoreshwa haba mu bwubatsi ndetse no mu zindi nzego bigicuruza irangi rifitemo ubu burozi. Aha twavuga nk'Ubushinwa. Muri iki cyegeranyo turi banda ku mateka y'ikoreshwa ry'iri rangi mu mazu atuwemo kugeza ubu. Turagaragaza ibice by'inzu bikunda kugaragaramo iri rangi, ndetse tunagaragaze n'uburyo iri rangi rihinduka uburozi buhumanya, cyane cyane ku bana batoya no ku bamama batwite. Iyi ni General Knowledge Channel, ngendi Joakim Nkurikiye Umukiza, naho mukanya. Mu kinyejana cya 19 kugeza mu mpera z'ikinyejana cya 20, amarangi afitemo LED yakoreshejwe mu bwubatsi bwo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika no ku isi hose ku kigero kiri hejuru. Aya marangi yakoreshejwe cyane ku madirishya, inzugi, kuri kontwari n'utubati byo mu bwiherero n'ibikoni, ku buso bw'ibyuma ndetse no ku nkuta zo mu nzu n'ibisenge. Ukuramba kwa rino rangi byumvikanisha neza impamvu riboneka ku mazu ahantu nko ku nkuta zo hanze zihura n'izuba cyane, ndetse no mu bwiherero ahaba ubuhehere buri hejuru. Ikigo gishinzwe kurinda ibidukikije mu gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, EPA, Environmental Protection Agency, kigaragaza ko inzu za kera zifite amarangi afite LED iri ku rugero rwo hejuru kurusha inzu zubatswe vuba. Ku nzu zubatswe hagati y'imyaka y'igihumbi kimwe magana cyenda na 60 n'igihumbi kimwe magana cyenda na 77, hari amahirwe mabi yo kugira aya marangi afite LED ku kigero cya 24%. Ku nzu zubatswe hagati y'imyaka y'igihumbi kimwe magana cyenda na 40 n'igihumbi kimwe magana cyenda na 59, hari amahirwe mabi yo kugira aya marangi afite LED ku kigero cya 69%. Ku nzu zubatswe mbere y'umwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda na 40
hari amahirwe mabi yo kugira aya marangi afite red ku kigero cya 87 ku ijana. Dufatiye kuri izi nzu zubatswe mbere y'umwaka w'1940, mu mvugo yumvikana ni ukuvuga ngo muri quartier cyangwa muri neighborhood igizwe n'ingo zigera ku ijana, byibura ingo 87 muri zo ziba zifite amarangi afitemo red kuri buri bimwe mu bice bigize iyo nzu. Aya marangi ashobora kuba ateye ku nzugi, amadirishya ndetse no ku nkuta. Ubushakashatsi butandukanye bwakunze kugaruka ku gace ko hanze y'inzu koterwamo izuba, aka kazwi nka patio, kuba kaba gasize amarangi afite red. Ibi bituruka ku kuba aka gace gahura n'izuba ryinshi ndetse n'ubuhehere, bityo ugukoresha amarangi afite red kuri aka gace bikaba byari uguhitamo kwiza. Uramutse ufashe umwaka inzu yawe yubatswemo ukawugereranya n'ibi tuvuze haruguru, ushobora kubona ikigero cy'amahirwe yo kuba mu nzu yawe kuri bimwe mu bice bigize bifite amarangi afitemo LED. Mu mwaka 1978, ikorwa n'ikoreshwa ry'ubu bwoko bw'amarangi byarahagaritswe ku isoko rya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ibi byabaye nyuma y'uko hari hamaze kuvumburwa zimwe mu ndwara ziterwa n'ubu burozi buturutse kuri ubu bwoko bw'amarangi. Ikigo gishinzwe imicungire n'ibyorezo, Center for Disease Control and Protection, CDC, gisobanura ko uburozi buturutse kuri ubu bwoko bw'amarangi butera zimwe mu ndwara zibasira umubiri w'umuntu. Zimwe muri izo ndwara ni impyiko, umuvuduko w'amaraso, umutima ukugira intege nke no kwangirika k'ubwonko. Ikigero kinini cy'uburozi gishobora gutera urupfu. Ubu burozi bushobora gukuramo inda ku mubyeyi utwite ndetse bunatera ubugumba ku bagabo n'abagore. Uburozi bwa red bufite ubushobozi bwo guca muri placenta, bityo hakabaho umubyeyi utwite ashobora kwanduza umwana atwite. Abana nibo bafite amahirwe menshi yo kugirwaho ingaruka n'iki kibazo cy'uburozi buturuka kuri red. Umwana wahuye n'ubu burozi agira ikibazo cyo kugwingira mu bwenge, ni ukuvuga ngo IQ ye iragabanuka. Aha niho bahera bavuga ko umwana wagizweho n'izi ngaruka atangwaho amafaranga menshi mu mashuri kubera ko abakeneye kwitabwaho by'umwihariko. IQ ni impine ya intelligent quotient, bivuga uruhurirane rw'ubushobozi bwa muntu bwo kumenya, gutekereza ndetse no kubasha gukemura ibibazo. Dufatiye kuri iyi mibare ndetse n'izi ngaruka tugaragaje haruguru, bigaragara ko ukubaho kw'aya marangi afite red bifite ingaruka nyinshi. Ariko twakwibaza ngo ese ukubaho kw'aya marangi afitemo red buri gihe biba biteye ikibazo? Ni ryari ukubaho kw'aya marangi biba bishoboka kubyara uburozi buhumanya? Mu gice gikurikira turabagezaho uburyo aya marangi afitemo red ashobora guhinduka uburozi. Turagaruka ku byiciro byo kwangirika kw'amarangi bigaragazwa n'ibigo by'ubushakashatsi bitandukanye. Nk'uko bigaragazwa n'ikigo gishinzwe imiturire Housing and Urban Development, ni ngombwa kuzirikana ko ukubaho kw'amarangi afite red mu mazu bitavuze ikibazo cyo guhumanywa nayo. Uguhumanywa nayo bibaho iyo aya marangi yangiritse ku buryo bukurikira: irangi rivuvuka mu ndimi z'amahanga choking paint. Ku bakoresha indimi z'amahanga murumvamo ijambo a chalk bivuga ingwa. Irangi riba rizana ivu cyangwa agafu gaseye neza fine powder. Ibi byigaragaza neza iyo ukubye ibiganza byawe ku buso busize iri rangi, intoki zawe ziza zifite akagafu gaseye neza. Irangi rifite imisate, ibi bizwi nka paint cracking and fracking. Iyo iri rangi ririmo ryiyasa ryiremamo uduce duto duto. Irangi rishishutse, mu ndimi z'amahanga ibi bizwi nka paint peeling. Nk'uko byumvikana irangi riba rishishuka ryivana ku cyo rifasheho. Aha twavuga nk'igiti, umusenyi wo ku gikuta n'ibindi. Irangi rifite imisati imeze nk'umugongo w'ingona, ibi bizwi nka alligatoring. Bakoresha indimi z'amahanga murumvamo ijambo alligator cyangwa alligator, biterwa n'icyongereza ukoresha, bivuga ingona. Aha irangi ryiremamo uduce duto duto ndetse ikagira isura imeze nk'umugongo w'ingona.
irangi ribyimbye aha irangi ryomoka kucyo rifasheho ubundi rikabyimba ku irangi riteye ku nzu yubatswe n'umucanga plaster akenshi irangi ribyimbye rigaragara nk'uduheri duto duto irangi rifite morede iyo ritangiye kwangirika cyangwa ryarangiritse rigenda rivuvuka rikarema ifu iseye neza fine powder ndetse n'ivumbi iyo irangi rigeze kuri uru rugero nibwo hatangira kugaragara icyo bita lead poisoning uburozi buturuka ku marangi afite lead akenshi ifu n'irivumbi byitendeka ku madirishya kuri za comptoir ndetse no hasi mu nzu iruhande rw'inkuta zifite aya marangi yatangiye giye kwangirika. Ubu burozi buturutse ku marangi bwanduza n'ubutaka bukikije inzu. Byibura miliyoni 24 by'amazu asize amarangi afite rede yo ku rugero ruri hejuru. Ndetse aya marangi yarangiritse ku kigero cyo kuba abyara ivumbi rifitemo uburozi bwa rede. Miliyoni 4 muri aya mazu acumbikiye abana batoya. Ni gute ubu burozi bugera mu mubiri w'umuntu? Uburozi bukomoka ku marangi afite LED bushobora kwinjira mu mubiri w'umuntu binyuze mu nzira zo guhumeka inhalation no kumirwa binyuze mu kanwa ingestion. Umubyeyi utwite ashobora kwanduza umwana atwite binyuze muri placenta. Uguhumeka kumira ni nzira ziza ku isonga mu kunyuramo uburozi bwanduza abantu. Nk'uko bigaragara uburozi buturutse ku marangi afite LED ni ikibazo gishobora no kuba cyangiza benshi cyane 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 abana bitewe n'uko aribo bafite amahirwe menshi yo guhura na rya vumbi ndetse na yafu itagaragarira amaso iba yazanywe no kwangirika kw'aya marangi. Mu kindi cyegeranyo gikurikira ku marangi afite LED tuzagaruka ku bundi buryo butari ubwo hejuru bufatwa nk'aho ari nyirabayazana wo kurema uburozi mu mazu afite LED. Tuzibanda cyane ku buryo abana bandura. Tuzanagaruka no ku buryo abantu bakuze banduzwa n'ubu burozi. By'umwihariko tuzagaruka ku gikeneye gukorwa mu rwego rwo kwirinda izi ngaruka za LED mu gihe waba uyifite iwawe. Ntimwibagirwe gukanda share ndetse na subscribe kugira ngo muzabashe gukurikirana icyegeranyo cy'ubutaha. Mwakoze gukurikirana General Knowledge Channel, mbifurije amahoro n'ihirwe mu byo mukora byose.